wacu Eric Ndagijimana inkuru yadusubije mu bitego 4 bya Rayon Sport byo kwa gatandatu no kubyumva bisubiye inyuma biraryoshye pe cyane yayidoze neza inkuru irengetse bravo kuri Ndagijimana vraiment ni inkuru yengetse oya mwaze ko arongora ariko abo munyamakuru mwiza ko already ni umunyamakuru mwiza witeretse inkuru urabona yuko ari kugenda rwose ashyiraho icyo bita umwitangirizwa intera kabisa nini kandi ukabona ari courage afite ubushake nanamukunda cyane ariko nkamwifuriza yuko yarongora akiri muto Kazungu Kevara bikenera cyane no Kazungu asaba abanyamakuru bato akeneye gushaka nka dukuze ngo yashatse ari muto kugira ngo ashobore gukora neza hanyuma yari match ya Derby Classic hagati ya Rayon Sport n'ikipe ya Kiyovu Sport ikipe ya Rayon Sport yabanjemo umuzamu bita Kadime Ndiaye umutima wa defense warimo Omar Nyinge na Sayimana Aimable kuri kabiri bari bahabanje Serumogo Ale Omar Bugingo Hakim ari kuri gatatu hagati mu kibuga hari Aruna Musa Majaliwa imbere hakinaga Ndayishimiye Richard hanyuma Muhire Keve ari imbere yabo gato uwo bita Iragwa Haji yacaga uruhande rumwe Elenga Kanga Pierre Junior aca ku rundi ruhande hanyuma Fall Nganye ariwe uri muri ataka izamu ikipe ya Kiyovu Sport yari yabanenze u Rwanda Jimmy Jihad mu izamu Twahirwa Olivier Hakizimana Felicien kuri gatatu Ndize Eric mutima wa defense ari kumwe na Mbonyingabo Regis hanyuma Kazindu Gibahati Nizeyimana Juma yarimo arataka hanyuma Gakuru Matata Mugisha Desire nawe ari kuri atake Sharif Bayo ndetse no bita Musengwa Tansele Tidik ari nawe wambaye brassard aba nibo bakinnyi 11 bari babanje ku mpande zombi n'umukino wamaze iminota 45 nta gitego tubonye ekipe ya Kiyovu Sport yitwaye neza cyane mu gice cya mbere abantu baratangara baratungurwa cyane kubera ko ni ikipe yakoze arrangement zo gutegura umukino mu buryo butangaje cyane byagezaho ihamagara abakinnyi bayo bari baragumutse kubera kudahembwa nk'uyu Tansele wari warisubiriye Kongo kubera kudahembwa ariko agenda adafite release leta bisa nk'ekipe itamurekuye kwa kundi ya Kongomana kubwira ngo ndemba ndigendera ibaze ko baramuhamagaye ngo imodoka yamuzanye la veille du match barimo gutegura match imodoka imuzana imyitozo igiye kurangira ya nyuma donc imyitozo yo kwa gatanu we ngo yakoze ka déclassage ko kwiruka hariya kuri tapi azenguruka yakoranye imyitozo n'abantu yego aza mu nama n'ubuyobozi bwa Kiyovu urumva hari n'aba Juvenal bari bahari ariko ntigeze akorana imyitozo na rimwe n'ikipe buryo butunguranye niwe wari kapiteni ku mukino yari kapiteni mu mukino niwe wari kapiteni atigeze akorana imyitozo nahamagaye Leonidas ngo turimo turanariza nyine muri half time aravuga ati ni ibitangaza ibintu byabaye muri Kiyovu Sport ntago bikiyeho mu mupira wo mu Rwanda umukinnyi yaje uyu munsi nta myitozo ni nawe wambaye brassard ngira ngo byaratunguranye cyane ariko mu kigani umuntu waza ukabwira ngo iyi kipe yambaye icyatsi niyo yanyuma ku rutonde rwa shampiyona ntiyabyemera abonye iminota 45 ariko gake Rayon Sport yageze igihe imetriza equipe guhera ku minota 55 itwara umukino abarakubwira ko half time bashimira cyane umuzamu wabo Hadime Ndiaye ko yakwemo imipira 2 yashoboraga kubyara ibitego Kiyovu Sport irusha Rayon mu gice cya mbere ariko Robertinho nk'umutoza ukomeye hari ibyo yakoze mu gice cya mbere kirangira bagiye muri half time team talk ibiganiro n'abakinnyi byabyaye ikintu gikomeye tugiye kugarukaho twanariza ibitego mbere yo kutuza kugaruka nyirizina noneho mu kijyanye n'imipangire ye mu kibuga n'ibyemezo yagiye afata bimwe na bimwe Robertinho akimara kubona uko Kiyovu Sport iri gukina mu gice cya mbere yarabizi neza ko bafite imyitozo mike icyo yarakize yaranabizi ko hari abakinnyi bamwe na bamwe baje bakiza ako kanya ikindi yarabizi ko ari gukina n'umutoza umuzi buriya nubwo Mohamed Wade atari we watoje yari ari muri stade ariko niwe wagiriye inama mukuru we witwa Malik Wade
Mohamed Wade abantu baramuzi watoje Rayon yego ari umwungiriza aza no kumutoza mukuru buriya yaje muri Kiyovu. Umuvandimwe witwa Malik Wade niwe bazafatanya gutoza Kiyovu, niwe wamupangiye uko bakina na Rayon. Bivuga ngo yari afite amakuru ku bakinnyi ba Rayon, ariko umutoza mukuru uriya mukino yari uwo bita Sebarera Ayub. Ariko harimo n'uyu Wade nyine uyu yewe yasaga yari umwungiriza. Yego. Ariko bavuga ko match nyine yakozwe na Wade uriya donc Mohamed Wade wabaye muri nicyo yaziye yari sikuru cyane kuri match. Ko baravuga ngo azireyo yego azi ko ikina azi uburyo yayigora. Nawe niki yakoresheje? Yabwiraga abakinnyi ba Kiyovu ngo mujye mugera ku bakinnyi ba Rayon surtout hano abatekinisiye cyane notama bamuhire Kevin, mubarinde ko basohora umupira bawujyana ngo bawugeze mu rubuga rw'amahina, kuko ibindi bitego Rayon Sport yari yaratsinze usibye nk'igitego cya Rutsiro batsinze haje shoteye inyuma, ibindi bitego Rayon Sport yabitsindaga kenshi yageze muri box mu rubuga rwa adversaire. Akamwe ati mukore block zibuza Rayon kwinjiza imipira mu rubuga rw'amahina cyane. Rayon Sport yijyana kwinjiza imipira mu rubuga rw'amahina iyicisha mu mpande zayo. Bakevye bafata baro hagati bakazidekara mu mpande, abakinnyi bo ku mpande Omborenga cyangwa se na Bugingo bakunze kumanzamo, nubwo iki gihe turaza kwigara ko hari abanjemo kuri kabiri Serumogo, bakayizamukana bakayinjiza mu rubuga rw'amahina, Rayon Sport ikaba yagutsinda. Now namuribuka n'ibitego batsinze Bugesera ni imipira wasangaga ituruka mu mpande bagakora amatapini. Niki rero bakoze mu gice cya kabiri, half time irangiye yari yamaze kubiromarka Robertinho nk'umutoza mukuru, abona aho bafunze, abona game plan yabo, abona ko bamubujije kwinjira muri box mu rubuga rw'amahina. Yabwiye abakinnyi ba Rayon Sport ati rero icyo mbasaba mwe nimufata umupira wowe Rishari nawe kapiteni Muhire Kevin yego nawe Majariwa uko muri batatu hagati, iyi mipira n'ubundi muyisubize ku ruhande aho bari gufunga. Yego babanze bakomeze bizere ko abatuzi badusomye bazi ko dukoresha impande. Nimuzajya murekura imipira ku mpande, noneho ntimuzajya mushaka kuzamukira ku ruhande ngari ubwo mubona gutera cross cyangwa se mukora ibyo bita makatini mugarukamo hagati. Mwe nimushyira baro ku ruhande mutangiye gukora ibyo bita build up mu mpande, mujye muyita mumakinga sure ko abakinnyi kabiri na gatatu mwazamutse mugaheza kugira ngo mukuru abakinnyi ba Kiyovu bagende bajye guheza impande bajye kubafunga. Urumva barabizi ko Rayon Sport ikinisha impande, nimubona turekipe uyu mupira mwebwe muhite muheza impande, abakinnyi kabiri na gatatu mwatake nyine muzamuka ariko mwahejije uruhande. Hanyuma wowe Haji nawe Adama Bagayoko waruje masimbuye, ndabasaba ko mwe mudaheza impande nubwo mwakabaye mukina ku ruhande, mwe ntimuziheze muse n'abahagaze. Sinabyita hagati mu kibuga nk'ariya Keva bahagaze neza cyahariya rutayizamu bahagaze hagati y'abadefanseri, mube muri nko hagati yo guhagarara hagati yo muri mediane no ku ruhande, ni nko kugarukamo mu kibuga mo hagati atari cyane bikabije. Hanyuma nimufata umupira niba ubapasa, ubwo ndavuga Majariwa wenda niba ufashe umupira, mwebwe mujya mutanga pase nimuyifata ntimutinde mutegereza gupasanya ngo mwinjire muri box, kuko Kiyovu hagati ntabwo iri kwakira abakinnyi benshi, iri gufunga ku mpande igafunga na box yayo, block yayo iri inyuma. Niko Kiyovu yakinaga half time cyane, iri kudutegereza twaza twashaka gukora kombination ngo twinjire muri box ikadustopa. Now nimufatira baro inyuma y'urubuga rw'amahena niyo zaba muri metero 30, yego muhite muyishota, ntimukore kombination mujya muri box. Tubanza tuyijijishe babande bo ku ruhande batazura ikibuga baheze, twe nidufata umupira tuwucisha hagati. Baro zose Majariwa yafataga na Bakeve bazinyuzaga hagati, izo bita through pass. Kiyovu twibukiranye, Kiyovu ntabwo yigeze mediane yayo ifunga hagati, yafungaga impande igakora na block inyuma kugira ngo izere kwinjira muri box. Now none ko ku mpande ntakiri kwacisha imipira ije hagati, ko binsaba gupfumura iyo block kugira ngo ninjire ngere muri box nsinde, nakora iki?
icyo nakora kuko bari kumbuza kwinjira muri box bakoze block ngomba kwishotera inyuma y'urugo rw'amahina. Ibi bitego reka mbigusobanurire byose mbere yuko tugenda turagaruka tubikomereza. Igitego cya mbere Haji afashe baro donc uwarekipeye ni Majaliwa afata baro ayisunikira Bagayoko ari inyuma ya box. Bagayoko ayihereza Haji acenga agaruka hagati mu kibuga imwe navugaga yerimina umuntu umwe yerimina babiri shot inyuma ya box no kuguru kw'iburyo shot iremereye. Igitego cya kabiri Adama Bagayoko yafashe umupira ahawe na Majaliwa nanone inyuma ya box arekuramo urushoti inyuma ya box gardien y'u Rwanda awukuramo Haji yari ari muri box asobyamo atsinda igitego cya kabiri. Igitego cya gatatu Muhereke vafatiye umupira hagati asunika baro ndende cyane n'ubundi za pasi zicamo hagati iragenda igera kuri Forngani aracenga we yinjira muri box akura gardien amutsinda mu nguni yo hirya. Igitego cya kane Ombolenga azamukanye umupira ku ruhande ahindura cross bawukuramo ahita yongera ahita shotera inyuma ya box inde Bagayoko. Ikintu cya mbere ni amakuru y'ibyabire mu gihugu hirya no hino yose ndaranyumvise. Utunze radio ntumva amakuru yo kuri Radio Rwanda, ntumva ibiganiro biba kuri Radio Rwanda, usumvira radio bikumariye.